Hari case ya ni hehe? Ni iya Karongi, ni hehe? Ntajya nibagirwa, ihora y'umuntu wa. Can somebody remind me the story? Abayizi? Hari umuntu washakaga serivisi, ni umubyeyi wagombaga kubyara rwose, ari hafi kubyara, ari aho, hanyuma agera ahantu, ni hehe? Ariko mumbwira, abantu ba Karongi mugomba kuba muhazi. Karongi muri hehe? Ehe, ntabwo wizi y'umugore wapfuye? Ubwo nawe icyo ni ikibazo. Uri umuyobozi w'ingenzi, iyo story igomba kuba izwi mu mateka ya Karongi. Kuba utayizi byashoboka bite? Abantu bari mu kabineti twayiga. Urayizi? Yes, ukomeze uhagarare. Yes, umugore ku bintu bya mituweli. Yes, sir. Hey. Ni umubyeyi wari ugiye kubyara, hanyuma mituweli ye itameze neza muri sisiteme, bamusubiza mu rugo ngo ajye gushaka ko yayikosoza. Yarabinginze, urabyihutisha ukuntu yarabinginze, kandi byaragaragara ko ameze nabi. Yego. Yes. Hanyuma hari ku kigo nderabuzima, ajya mu rugo, hanyuma aza kuzapfira mu rugo kubera ko mituweli ye batayivalidatinze ngo asubire kwivuza ku kigo nderabuzima. Ni ikibazo cyo guhabwa serivisi mbi kwa muganga ku Ntabwo bijyanye ari na serivisi mbi, that is criminal, absolutely criminal. Ariko bijya muri ubwo ntabwo bizi. Uri hariya i Karongi, ntabwo iyo story urizi? Ese nari ndiyo? N'abandi babizi ntabwo bari bariyo. Ntabwo nabikurikiranye, nyakubahwa Perezida. Aho ni ikibazo ubwo navugaga, aho nahereye. Abayobozi mutagira ibintu mukurikirana, ibyo muyobora mute? Ubu uri hariya utazi amateka yaho, niyo waba waraturutse ahandi, by the way, ukajya muri ako karere kukayobora, ikintu cya mbere uheraho ni ukukamenya, ni ukugerageza kumenya iby'aho ngaho. Ntabwo bavuga ngo ntabwo ngewe, ngo ntabwo navukiye aha, ntabwo mbizi. Urajya hese noneho ubundi? Ariko iyi ni case yamenyekanye ahantu hose, kuko yaje kuvamo uwo mudamu ni ugutakaza ubuzima. Ariko babigiraga iyo bamuvura, ibyo bindi bikanakurikiranwa, ibyo bamwishyuza bakazabimwishyuza se, cyangwa ubimwishyurira akabimwishyurira. Iyo case yarabaye, irazwi, ahubwo abayigizemo uruhare sinzi aho bari hehe ubu. Ubwo urasanga nabo they just walked away free. Minister wa Justice, ndashaka ko iyo case, ndashaka kumenya uko byagenze. Yes. Babikoze icyo gihe ndibuka, erega byaje no mu cabinet turabiganira, ariko abo bantu bagombaga gukurikiranwa bakoze ibyo ngibyo. Hey. Okay. Wowe ukwiye kubikurikirana, uba uvuga ngo ntubizi, ubimenye. Ndabikurikirana. Naho ubundi ntacyo hakora. Ubimenye nubwo bimaze igihe, ndashaka ko ubikurikirana wowe ubwawe ukabimenya, hatazagira ikindi kiba nk'icyo ngicyo n'ahandi. Yes, you have to. Wanze ukunze. Ntabwo ibintu nk'ibi, okay, wicare. Ahantu serivisi, namwe murashaka kumera nk'izindi societies zimwe tuzi, utagira ikintu ukora, ugera no kuri airport, watanga airport, watanga, wagera kuri airport watanga visa, passport, bakagira batya bagahindura, bakubwira ngo hariho ngo page itarimo. Hari paji itarimo. Ubwo paji bikaba bivuze ngo uragira uruhande ushyiremo inote. Ubu namwe niko muzamera, niko cyangwa bamwe muri mwe mukora, ariko kubera bazi ngo ni ugukoresha ubwenge, nta bisaba atyo, ahubwo arabitinza, avuga ngo uzagaruke ejo, uyu munsi twagize dutya, akinyabya ahaga, agakora kuri kompiyuta uyifite, akagaruka akubwira ko hari ibintu cyangwa akitaba telefoni itanamuhamagaye, ngo baramuhamagaye, ubwo akabona umwanya ngo reka, ngo hari ikintu agiye gukemura, ubwo akaba ukicara, yagaruka: "Uracyari aho? Ngira ngo uzagaruke ejo." Ubwo ngira ngo uzagaruke ejo, ejo ukongera. Muri uru Rwanda rwacu haracyarimo abantu bashobora gukora batya mu style iyo ari yo yose, mukabyemera, mukicara aho mukabibona, mukabyemera. Bishoboka gute? Abayobozi mudakurikirana imirimo, mudakurikirana abo mushinzwe, mutaganira nabo ngo babahe uko batekereza, namwe mubagire inama, igishoboka gikorwe, ikidashoboka gishakirwe uburyo mu nzego izo ari zo zose, mwaba mukurikiye. Aba bantu, meya w'aka karere ninde hano mu Bugesera? Nta message zijya zikugeraho, ariko ubwo si we wenyine, ikibazo ndi buvuge ni ahantu hose mu turere twose. Nta message zanjye ujya ubona, wenda abaziguha ntabwo bazita izanjye. Ibintu byo gukora iteka, iyo nyura uyu muhanda kenshi, cya mbere ndacyabona umwanda iruhande rw'umuhanda, aho ntabwo mba nawuvuyemo kenshi, ahubwo mpagarara nkabwiraga abo ndi kumwe nabo nti nimutoragure biriya bintu. Ubundi abasirikare bashinzwe umutekano bamperekeza, nkababwira nti nimutoragure ibyo bintu, nkahita nkagenda, nagaruka nkasanga ibindi. Icya kabiri, narababwiye hose uko bikwiye kuba bikorwa. Nza ngira ngo hari uwamenye ko nzaza hano, tangira gukoresha utuntu tumwe hari iruhande rw'umuhanda, ibintu bisa ni nk'imirima cyangwa n'imbere y'amazu aya ngaya akorerwamo ibintu by'ubucuruzi n'iki. Ugasanga inzu irubatse ubundi imeze neza, imbere yayo ni ibyondo, ni ibitaka kugera ku muhanda. Inzira zindi mwashyizeho zanyu zigendera ku ruhande, twagerageje kugira ngo iruhande hashyirweho imihanda, inzira z'abantu bagenderamo cyangwa n'amagare bikozwe neza, ahandi hose turabivuga. Ukabona hagati y'amazu hari umuhanda w'igitaka uraje ugeze kuri kaburimbo, imvura yagwa ikamanura amazi, ikamanura ibitaka, ikaza ikabirunda mu muhanda. Ibyo urabizi cyangwa ntabwo ubizi? Ndabizi, Your Excellency, message zanyu zitugeraho. Imyakaga, ariko n'ubu biracyariho. Hamwe aho hatari ngombwa mujye muhatera ibyatsi, uzahatere ubwatsi, ahandi imbere y'amazu, ku mihanda, hafi n'imihanda, ahantu hangiza na kaburimbo abantu baba barubatse, murebe ukundi muhakora, muhashyire za pavers cyangwa ubundi buntu, kandi birashoboka, nta nubwo bihenze. Kandi uko wanabikora, na meya w'umujyi nawe ndaza kumugeraho wa Kigali, nawe mparandwana nawe. Muba mukwiye kubikoresha ari abatuye aho, hanyuma wenda abantu babunganira no mu mikoro ya district huza nabo. Ntabwo ari ukubibakorera, ntabwo nabo bagomba gushyiramo effort. Ariko gutera ubwatsi ahakwiye ubwatsi kugira ngo imirima yo kuba iruhande rw'umuhanda wihanduza, ibyo bishaka amafaranga angana iki? Your Excellency, byinshi ntabwo ari amafaranga, ni ukubyumva gusa, abantu tugafatanya. Nibyo mbigutumyeho rero kenshi, byakugezeho. N'aba batangira kubaka amazu bakayageza hagati bakayatwikira, sinzi ibyo batwikiriza, n'ubuvera n'iki n'amabati n'iki, bikagumaho bikamara imyaka. Impamvu wowe utabibaza ababikora ni iki? So ubutumwa rero ngutumyeho kenshi bwakugezeho. Okay. Ubu hagiye gukurikiraho ibindi, nabyo bibe byiteguye, bikorwe vuba na bwangu. Yes, sir. Urabyumva? Yes, Your Excellency. Meya w'umujyi, icara. Urabizi nawe, njye nageze n'aho rimwe na rimwe mfata imodoka nkaza nka nawe n'abandi bose n'aba ministers ba infrastructure, ngira ngo bamwe bari hano n'abandi, nkagenda mbereka. Nabyo urabizi. Yes, sir. Uzi ibyo nagiye nsubiramo ngusaba hafi buri gihe. Ndabizi. Nkasubira mu mujyi, nkongera nkabisanga, nkongera nkagutumaho. Nabyo biraza guhagarara. Yes, sir. One way or the other. Urabizi. Ndabizi, Your Excellency. Ibyo nkusubiriramo nkabikwereka, urabizi. Ndabizi. Nanamugiriye n'inama, ndamubwira ngo: "Meya, muri uyu mujyi urimo ibintu byinshi, reka muzashyireho team imufasha, irimo abapolisi, irimo umutekano, mbese bose n'abandi wifuza, n'aba infrastructure na minisitiri wa infrastructure, mubikurikirane." Inama nakugiriye yize. Twatangiye kubishyira mu bikorwa. Gutangira bivuze iki? Kuva nabibabwira hashize imyaka, none ubu nibwo mwatangiye? Apana. Niba mwaratangiriye igihe, kuki ntacyo mwagezeho? Kuki bitagaragara ko bikorwa? So namwe muraza kumbona rero bitari kera. Minisitiri wa infrastructure ari hano, ninde? Minisita, ibyo urabizi? Yes sir, ibyo ndabizi, turakorana n'Umujyi wa Kigali. Nawe muraza kumbona muri iyi minsi mikeya. Nawe uraza kumbona n'abameya n'abo bandi mugomba kuba mukorana, muraza kumbona.